Ya, dore ukuntu warongora umugore ubyibushye ukamugereza ku byishimo, yewana akishima nawe ukishima. Ya, muba mwabipanze, mwaganiriye, wenda wamuguriye akantu, wamuganirije neza, mwishimanye, umugore wawe se cyangwa umusheri wawe mwahuye, wamweretse ko adasanzwe nyine, wenda mugahura ukabona arabyibushye, cyangwa se nyine nawe umugore wawe ukabona arabyibushye, ntago wamutererana. Yewana ugomba kumuganiriza, mukaganira, mukapanga ukuntu mugiye gukora imibonano nyine, mukajya mu cyumba, ukamubwira ati: "Chéri wanjye, ryama." Umva, akaryama, agatera amaguru hirya, andi akayashyira hino, ubundi nyine nawe ukamujyaho, ukamukora ko kumva ukuntu nyine uba ugomba kubigenza mu gihe uri muri hejuru, mwahisemo posture yo kumujya hejuru. Ntabwo ugenda ngo ugende ngo ujye ujyana hejuru inda yawe, nawe uyimushyiraho, ukamuhuza inda yawe n'iye mukazihuza, kubera ko nyine abyibushye, wowe waba unanutse, waba ubyibushye nawe, sinzi uko nyine waba umeze wowe ubwawe, ariko nyine icya mbere ni ukumuryamishaho inda, apana gushyira hejuru inda. Umva, ukamukora, ukamurya agaturu nyine muryamye, ukamujya hejuru nyine, ukamukorera, umva, ukajya uyishyiramo neza yose nyine, ukayimarirayo. Umva nyine, noneho nyine ako gaturu nyine wenda mwakarangiza, cyangwa se iyo posture mwaba muyihaze, ukamubwira nyine wenda akicara nko ku gitanda, akigira imbere, cyangwa se wenda mufite nk'intebe, icyo mwaba mufite hafi aho nyine, ukamubwira ati: "Chéri wanjye, icara hano nyine ukampe gutya." Nyine akicara, nabwo nyine amaguru akayashyira hirya, ukundi akagushyira hino. Umva, nabwo nyine ukamugererayo nyine, wenda wowe ugahagarara, we akicara, cyangwa se ukamusitarara imbere bitewe n'igitanda mwicayeho cyangwa intebe uko ireshya nyine, kugira ngo nawe yimushyikirize nyine uyumve, kugira ngo ububyibuhe bwiwe nyine n'inda yiwe bidatuma nyine bitangira igitsina cyawe ntikigende ngo kigereyo. Ubwo rero nyine ako gaturu nabwo mukaba mukarakarangije nyine, cyangwa se iyo posture nyine mukaba murayihaze, ukamujyana nyine, wenda ukamuhenesha nabwo, ukamukorera ak'inyuma. Noneho mu gihe ahennye, ntago agomba gushyira hasi amavi, agomba guhena nyaguhena, akunama, apana gushyira hasi amavi ngo asutarare, ntakagwa asutarare. Ni ukunama nk'uko nyine wunama uri kubagara, cyangwa se uri guhinga, cyangwa uri gukoropa, apana gushinga amavi nyine. Nibwo nyine ubona nyine igitsina cye, kubera ko nyine aba abyibushye. Umva nyine, ukamurya agaturu k'inyuma, ewana ya. Hanyuma se ubwo ya utubwiye nyine iby'ingenzi, ariko ese ni ngombwa nyine umuntu ubyibushye, ubwo intego ni utwo gusa uzi? Tubwiye n'utundi. Ya, ndumva ari utwo ngutwo, ariko hari ukundi kuntu nanone yaryama umugore abyibushye. Hari ukundi kuntu yaryama akagutera umugongo, yamara kugutera umugongo akazamura akaguru kamwe akakagushyira hejuru muryamye, yaryamye nyine yaguteye umugongo. Nka gute? Uzamura umwuka kwawe wenda utwerekemo. Ya, nyine aryama gutya, akaguru kamwe kakazamura kagashyira hejuru y'umugabo, akandi kakaba kagasigara hasi. Noneho umugabo nawe agaturuka inyuma nyine, akamurya agaturu nyine inyuma gutyo. Hari umuntu urabikora, hari umuntu murabikorana na, dore ko nawe ubyibushye, cyangwa wowe abantu bose nyine murahuza, ntabwo wowe byibushye cyane? Ya, ni uko tubigenza ahubwo. Kuko ntabwo wakwigisha ibyo utakora. Komeza utubwire noneho, ese nyine ni ikihe kintu umugabo agomba kwigira hano kuba yahura n'umugabo n'umudamu ubyibushye, cyangwa se umukobwa ubyibushye? Ni ikihe kintu agomba kwiga cya mbere na mbere? Tubwire. Icya mbere ni ukumenya ko nyine agomba kumwumvisha igitsina cye nyine, akakimuha neza, akagenda acyumvishije, n'umugabo nyine akavuga ati: "Uko bimeze kose, nubwo abyibushye, namugerejeyo, ntago namupfubapfubije, nabikoze neza." Nabivuze nyine kuri agaturu, mwihaye posture yo kubikora nyine aryamye, wowe kujya kubimukorera nyine ngo inda yawe uyigizeyo, wowe nayo yimanure umuryameho nyine, inda yawe uyiryamishe kuye, noneho nyine umuhe igitsina neza acyumve nyine umuryamyeho, iyo nda yawe imuriho. Ubwo bivuze ngo niba ugaramye ntabwo bishobora kuba byaryoha, niba Igihe wazamutse umugongo ukawushyira kure, ugomba kumuryamaho, ukabikora umuryamyeho. Komera ngo ubwo nyine ubwo ubwira abantu bajya kuza bakurikire, tubwire nyine inama ugiye kutugira nkatwe bagabo, nanjye umugore wanjye atazancika. Tutangira umbwire nyine nanjye nigireho. Ya, nyine mu gihe mugiye gukora sex, mugahitamo posture yo kuryama, nyine mu gihe ugiye kubikora, bikore, ariko nyine inda yawe nyine uyimushyireho, akumve, nawe umwumve, nyine nawe uyigezeyo, nyine wumve ko wayigejejeyo. Ariko si bwo icyo, nanone dusubire ku kantu ko kunama. Iyo yunamye nibwo wumva nyine irimo neza, nibwo wumva ari kubikora neza, wumva bimeze ute? Byibushye nyine, nibwo iyo wunamye nyine nibwo umuhungu akujya inyuma, cyangwa se umugabo nyine akata ayishyiramo igitsina cy'umukobwa, nyine nacyo nyine kiba cyagaragaye. Iyo wunamye, wahennye nyine, wamuhaye ak'inyuma, mwahisemo nyine uko nyine mugiye gukora posture yo kunama, nibwo nyine uyumva neza, akayigushyiramo nyine, nawe akabona ko ije nyine, kubera ko nyine nawe uba wunamye nyine neza, amaboko wayashyize hasi, apana ibyo gusutarara. Nyine wunamye nyakunama, apana gusutarara. Ariko nyine nkawe urabyibushye se, nta kundi kuntu hariho nk'ukuntu ushobora kuba wafata umugore ngo niba ngo umugahagarara si ibyo bintu urabizi? Tubwire. Ubwo iyo nayo ni indi posture mwakwifashisha mu gihe nyine ako kukunama nyine mwagakoze mukaruha, cyangwa mukumva murakarambiwe. Ubwo nabwo wahagarara, ugafata akaguru nyine, umugore niwe nyine ubikora, ukabwira umugore nyine bitewe n'ukuntu abyibushye, ukavuga ati: "Zamura akaguru kamwe." Nyine akagashyira wenda ku ntebe, agafata wenda nko ku rutugu rw'umugabo, cyangwa se akegera nk'ikibambasi nyine ukuntu, agafata ikibambasi, ukuguru kumwe akagutera ku meza se, cyangwa ku ntebe, cyangwa se ku gitanda, ukundi kumwe kugasigara hasi. Ubundi nyine akabumbura amatako nyine, umugabo nawe ugahagarara, ukamufata mu mugongo, warangiza nyine nabwo ukayimuha neza, ukayimwumvisha bya nyabyo. Icyo gihe uragishyikira, niyo yaba abyibushye ate, niyo yaba abyibushye kundusha cyangwa abyibushye nkanjye, ewana uragishyikira. Ariko nawe utwo tuntu ujya udukoraho? Cyane. Ubundi iyo umugabo yambonye, akankunda, akanyishimira, akumva nyine ko gukora sex njye nawe ntacyo bitwaye, umva, posture zose zishoboka, ewana ngomba kuzimubwira tukazikora, tukaryoherezanya, akarangiza nanjye nkarangiza, atitaye ku mubyibuho mfite ya. Ari ukuba waha umugabo se wunamye, no kuba waha umugabo ya umeze nk'uku kuguru wagushyize hasi, ukundi kuri ku ntebe, ni gute ni ubuhe buryo bwiza wahamo umugabo, kugira ngo n'umugabo uri kuri hano aribwo azabwiramo umugore we, cyangwa umudamu we, cyangwa umukobwa bakundana bakaba yabyibushye? Ubwiza ni ukunama. Ya, ubwiza ni ukunama. Urunama neza neza, ukazamura amabuno nyine, amabuno akajya hejuru, igituba nyine kikagaragara, man, utitaye nyine ku mubyibuho uhari. Umva, umuhungu nawe cyangwa se umugabo wawe nyine akayishyiramo nyine ikagerayo neza, atitaye ngo yabangamiwe n'amabuno manini, ngo n'amatako manini. Ubusanzwe ukunda kubikora cyane nawe se, ibyo byo ukuguru kuri hasi n'ukundi kuri ku ntebe, wabikoraho? Cyane, ni ukunama nyine, nkakamuha nunamye, cyangwa se nyine nkaryama kwa kundi nakubwiye nyine, ukaryama nyine, ukamuhenera, ukakimutunga neza, ukakimwegereza akakibona. Ya, wenda kuko guhagarara nyine nako naragakoze, ariko ntabwo nkakunda. N'igihe si uwo muntu ushobora kuba wabimukorera, cyangwa se mushobora guhuramo kangahe mu cyumweru, cyangwa se bisa ngo muhure buri kwezi? Yadusobanurire, ese muhuye rimwe mu kwezi cyangwa rimwe mu byumweru 2, biba bigomba kuba byagenda gute, udafashe ngo nyine ngo aje buri munsi? Ntabwo ari wa muntu nyine nawe uza buri munsi. Ya, urabona niyo mwaba mubana, ntabwo ari ngombwa ngo mubikore buri munsi. Igihe cyose mufite umwanya, igihe cyose mufite igihe, ngewe igihe cyose mba mpari, mba ndi ready. Ubwo nyine umuhungu wanyifuza cyangwa se umugabo wanyifuza, igihe cyose yaba afite umwanya, nawe akaba ready nkanjye, twahura. Byaterwa n'umwanya nyine yaba afite. Yatubwire nko mu minota 2 ikintu nyine ugiye kwigisha ku bagabo nyine cya nyacyo. Ni ikihe kintu umusore agomba gukora cyangwa umugabo agomba gukora mu gihe yahuye n'umugore ubyibushye cya nyacyo? Ya, ikintu yakora nyine ni ukubanza nyine n'ubundi akamwereka ko amwishimiye, akamwereka ko ateye neza nyine, ntamwereke ko yabangamiwe n'umubyibuho wiwe. Umva nyine, ubwo ibyo biba byabaye nyine, ubwo nyine umugore nawe ahita amufungukira, akumva nyine ko nawe nyine abonye umwami we, nawe ari umwamikazi. Ubwo nyine mugahita mujya mu buriri nyine, mukajya mu cyumba cyanyu. Ubwo nyine mugatangira nyine, wenda mugakora ako kuryama, mukagarama nyine. Ubwo umugore nyine abyibushye, ukamujya hejuru umugabo nyine, ukirinda kumukuraho inda yawe, kugira ngo nyine uko umanuka nyine, ewana, uko umugongo wawe umanuka, umanurana nawe n'igitsina cyawe kimushyiramo, kigereyo nyine acyumve, atitaye ngo arabangamiwe nyine, atitaye nyine ngo nawe nta kintu uri kumukorera, nawe utitaye ku mubyibuho we. Iyo umushyizeho inda, muhita mungana, mukaba murareshya. Ubwo nyine ubwo iyo muryamye nyine, aga posture ko kuryama, kugira ngo utamubangamira bitewe n'ukuntu umugore abyibushye, ni ukumugumishaho inda ntuyimukureho. Ubundi nyine ukamukora, umva, igitsina aracyumva kandi nawe wumva neza ko kirimo pe. Ubwo nyine mwajya gukora ko ak'inyuma, umugore wawe nyine ntumubwire ngo sutarara, kuko asutaraye n'ubundi ntabwo wakibona ko yaba abyibushye. Arunama nyakunama, agahena ya.